Reka nongere numve. Itikuri harya yagutikura nkabona komera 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 sha Krishu yezakuye. Amen, amen. Oh. Sekaga neza. Icyo kiriya rero nticamenya no guhaha ngo purekirikiti birasi nibi umva rasi. Sari kuvugana n'Imana se. Ya hehe se akusha uriciza. Oh. Warashatse se? Ufite umugabo? Mufite naragomewe. Eh? Akufite umwana. Oh, bakujinjuriye mu rugo. Pasiteri buriya rero nkubwije. Weho wabyaye nta ngorane. Andi igitenge. Imana iguhe umugisha cyane. Humura ariko. Imana iguhe umugisha. Kanzi. Uri guta amafaranga se. Kanago ntajya umutsima ntaje. Nyegera. Nyegera. Mbese kugira unyegere neza handa n'ikindi. Byose. Ni ukuri Imana iguhe umugisha. Akoshe mana. Oh. Ese burayi. Ngaho mbwira. Nuko ndi kubona n'iyi bizinesi nayo byanze. Uyu mutwe twari twawize neza, ariko reba bari kuvuga ngo batuye ngo umutima ngo amagara cyokoze umpa amafaranga. Nese ubu reberamwa. Kundebera. Cyafata rero. Ariko si ubwo uzi imisozi na None urajyamo bomba. Aya ntako sinjya. None Ntabwo uzi ideni mfite. Iyo utumira ibi bya bigabo bifite indabyo bikireko. Ibigabo byaza muri uyu muheno w'ahangaha. Icyo koze nanone ni byadufungisha runatari urusengero. Kereka uyamwambuye ukiba. Ariko runa ntabwo uzi kuvuga indimi. Ariko apaca paca paca. Mbese uri kwakura siko hano uri kubona siko hari ngo papa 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 kapwera pera. Arumbwiye ngo mbangukeyo. Nari isabune. Ndagutumye iki se? Isabune se? Uzanye iki? Kandi nakubwiye ngo nsobanura neza. Si wari uzi ngo ndagerayo mbyibuke. Uzanye iki? Uzanye iki? Ako. Isabune we. Yowe. Ahubwo ngeze no mu nzira igice ikijegeri kirahikura. Isabune uzanye iri? Uzanye iki mutumye? Wantumye Primus. Amafaranga yanjye Ko mabuja nawe ntimukanyita injiji. Amafaranga yanjye yaguze Primus. Sisi yo wari untumye. Ariko simana ishuri byose. Ko mabuze uko namwe Nagusubiriyemo mungira inshuro zingahe? idebe neza neza mukumva ko ndi igishushungwa. Yego. Kimirano. Nyemera rero manze nyikure ikiremero. Nawe ugire maze usogongereho. Ni umuzigizigi, ni umuziga ryinyo. Somaho ngo iki noneho? Somaho wewe wumva uko imeze. Reka nze mfundure. Some wumve ko ikunyuze nikunyura nanjye mbona aho nkunyura nkubwira ikingenzi. Yewe. Banza ukuremo ibi wasizemo. Mbona irimo ibira. Oya, harimo umuhanga hakabamo kazi ngashi n'umuhati. Nikora inzoka nyimwe nta banzu yimwe nunaguka. Banzu usiyisome ibira gutya. Mbamwa. Mbona wagira ibire wagira ngo ni bya bintu njya mbona bimeze nka gaze. Ariko ntacyo reka nyimwe ubwo nawe udapfuye. Ariko si umpaye ijambo se. Si ntiwari ugiye. Mvugo muhogo. Reka nongere numve. Itikuri harya yagutikura nkabona komera komera komera. Yewe. Yewe inzoga ikwijambo. Ikwijambo. Ariko ubwo mu Gashere wanjye arakora. Uri kumva igihe cyose waba uri busy. Nkaza nkasanga ibintu ari ibyawe, uri kumva nabigira ikibazo? Wabaye mwiza. Ndahiro. Uzi noneho hano aha noneho tu nimwabe yabaye nk'iyabashe. Sinabaye mwiza ku muntu cyangwa bwa nyine amaso hose. Ahubwo noneho ukuntu yabaye, Neza. waretse ngakoraho nk'ubu. Ugiye kuzana babandi bawe mwirwa muri gusangira inzoga ngo wamboneye umugabo, niba ariwe ntabwo ndamwiba. Reka, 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 reka. Yemwe aba muri aho? Uraho. Mumeze mute? Amakuru, musore? Komera mami. Umeze neza? Mumeze mute? Amahoro? Ni amahoro. Nari nyuze hano ndavuga ati reka nze nyine tuganire kuri za gahunda nyine twe twavuganyeho. Uyu se n'umugore wawe? Nyine urabona. Ariko murasa, iyo abantu bamaze igihe babana bahita basa. Nyine Siko urabona. muri kurebana cyane. Nyine urabona, uyu ni wa mukobwa wanjye nakubwira. Ja, mahe nka data, uwuhe se? We mukobwa. Uyu mukobwa se kumureba gutya, uyu ni wa mukobwa wanjye nakubwiraga, wanjye nshaka kugura. Umwe wambwiraga? Ubu nakubwiraga. Kondo urasa ameze nk'umudamu. Umuhobera aka nawe sinzi nawe ukunda nawe aba yitwara aba yikonjeshe, yifashe gutya, yishaka kwifata nk'abantu b'abasaza. Ese ko mbona Umukobwa wawe? Uyu ni wa mukobwa wanjye. None se ko mbona akonje? Sinzi ikibazo umukobwa wanjye yagize igihe cyose. Ariko Dore umugabo. Reka twicare tube tumena habiri ntawa niko hari inyuze aha nyine ndavuga ati ko wari wambwiye ati mfite umukobwa nyine gira gute inkozi. Ushatse ko rugira gahunda. Tujye ku ngingo nanagenda. Amafaranga urayafite? Miliyoni 5? 5 nkuko nazikubwiye. Ariko rero bitewe n'ukuntu wabimbwiye, kandi njyewe nshaka umugore mutoya w'amaneke. Nguyu nyine. Oya, uyu mugore, umukobwa wawe urabona arabyibushye. Yamaze kugera mu rugo. Arangana ubu Yamaze kugera mu rugo. Uyu nguyu Yamaze kugera mu rugo. namushyira ku Yamaze kugera mu gitanda rugo. cyanjye agahita akivuna. Dore nzara na nyina dore yanganaga gutya, ariko umaze kumuzana yamaze igihe kingana iki, imyaka ishya 2. Ahita ajya kuri Ahita ajya kuri tasi. Uyu. Muze, ariko rwose, ariko wampa miliyoni wanyongeraho 2 Oya. kugira ngo mukura. Oya, ahubwo ndebye ukuntu ameze. Oya, ntabwo uno mukobwa njye namurongorera Wikwifuza, miliyoni 5. Wikwifuza. Ntabwo narongorera Wikwifuza. umukobwa, ariko uzi kugira ngo ugende mu rugo urumva ajye yirirwa guca umugongo, uri kumva yirirwa guca umugongo. Ariko se kugira gusa uko mukire urumva ari igihombo Ariko kuri nyine wowe. Nanjye ubuzima bwanjye ni ingenzi, nanjye mba mvuze ati reka dufatanye nk'abavandimwe dutabarane, ngutabare nanjye nitabara mbone amafaranga. None muzehe se ubwo urumva byavamo? Ariko ibi gusore by'ubu ngubu nabyo byigize ibibwa. Ndaguha amafaranga miliyoni 5 narangiza Ah, ntabyo uzi. Uwo wose wowe uragenda Ndaguha miliyoni 5 narangiza Muze ngukore ngaho umukobwa duha mwiza umwanya nk'uyu nguyu. basi tuganire ndebe nuko wenda hari ikintu twanapanga, urumva? Reka ngende mwe mwitekerezaho neza, gusa wumve ngo ayo mafaranga reka mbanze ngende. Ntugakundaho gakeya ntugane. Aho se ko mbona uno mukobwa wagira ngo agenda agukubita hamwe, egera hino se, egera hano. Genda umubwira akore biriya bintu, azane amafaranga, namara kuyazana njyewe nzakurongora amanywa nijoro rwose, ntugire ibyo byo ntugire ikibazo. Umwanya njye nafataga nkora akazi, ibintu mu myaka 2 nzaguha umwanya. Genda umubwire azane. Mani, bite? Bite se? Ni sawa. Ese umaze iminsi uba hehe? Ndahari njyewe, ahubwo yobaga he? Ibaze igihe duherukana kweli. Ariko umaze iminsi i Kigali. Yewe. Njyewe. Ukora iki? Sawa, icyo ukora. Uransiga muri iki gihe? Ese Uzi ibintu ubayeho byose ubu? twapangaga. Ubayeho? Wabonye nciriritse uransiga. Mani, njye ntabwo nabikoze. Kuguma mu kino cyaro kuko ejo nzasubirayo, ntabwo nakomeza kuba mu kino cyaro uhinga se. Rero nsigaye ndi umukire, ndeba gutya. Uri umukire se? Ufite icyakushaka Utandeba icyo wagiye gutya. Ureka, ufite iki? Waguze smart? Ego ko. Reba hano. 5M wazibonye? 5M hano. Yewe. 5M, uzi ibintu hano bibaye? Yewe. Urabona hari umukire waje ansanga ndimo nterura nyine umucanga, njugunya, eh? Uri mu Hari ahantu buyede nari nyine. napatangiye, ahita ambwira ati: "Ngufitiye deal." Nshaka gupfa ntabonye akoze uko. Ni bya bikire biba byararwaye za rubaga impande, bya bindi biba bitakirya isukari, urumva? Hanyuma se ngo umugenzi? Ngo nyine mu murongore nyine w'umugore. Ukuri n'ubukwe, ibintu byose Ibi nyine. Byose nyine muri miliyoni 5. Mvuyeyo ubu ngubu barayampa, ariko ni igiturage. Icyo Ni gikobwa. igiturage, urumva, cyambara amagutiya, cyambara amajipo, urumva urakireba ukavuga ati, "Nta kigenda." Ariko nyine ndayafashe, ndavuga ati nibashake bazandogeshe. None mpise nkubona. Nta gahunda ufite rero yo kukijyana? Reka, reka, reka. Ubwo rero nkubwire, niba nta gahunda yo ufite, wawe ngewe nkwigishije umutima mubi, ubu ngubu tujye Kigali bakina akabizinesi ka danger. Miliyoni 2 cyane izazakura he se? Wabuze aho None se wowe ni izihe nyungu nge nzunguka? Keretse simugiriye inama. None se Ugire inama. Tuzagira nyine nanjye tugire. Tuzabanza nyine dukoreshe amafaranga, ibintu byo gushakana bizaze nyuma. Mwana, miliyoni 5 wowe tuwazikoze. Miliyoni 5. Nakwereka bizinesi, uzi ko wazigiye tugahita zishira. Nakwereka bizinesi tugahita tuyakoresha amazi akatwungukira, noneho ubundi noneho ibintu byo kuba nabikaza. Nibandogesha. Ndetse ukurogesha ntabwo bazakurogesha, tuzajya kwirogora. Byose ni ibyo. Tugende mama, mu gitondo muzakora ibikundi byanyu. Nari busubire ejo tukajya gupanga ibintu by'ubukwe. Aha si ubona nanjye kugenda nk'umukecuru wanjye, ku buryo ndavuga ko kazahamagara nawe. Genda witeguye, uzinga utwenda duke, ko ibiceri byawe ntuzabijyana i Kigali, uri kumva? Bya myenda nyine yo mu buyede wakira. Ubu se umuntu ufite miliyoni 5 Wambaye neza, kugenda nkagura sitire ngiye byananiye? Hari nyine ibyo nakubwiraga nanjye, urumva? Ugende ubundi utegure, urumva, ujyane imyenda mike, nzaguherekeza tugende dushopinge utwenda, urumva, tugende dushake inzu kwerekana bizinesi. Man, reka ngewe maze ubwenge, man, ahubwo Ubundi rero uzarambura. Reka nkubwire, nari ndi mu ngendo. Ujye he? Reka dusubire inyuma, tugende turebe ahantu twiyakire, turyeho, Ahari. noneho ibindi bizaze. Tugende.